Uyu ni papa wawe, uyu mubaza ngo arakubaza, yitaba karame. Gakwaya. Karame. Mwana wanjye. Hindukira umurebe, uyu ni papa wawe. Gakwaya. Karame. Icya mbere ngiye kugusaba ni kimwe, ni imbabazi papa wawe. Hanyuma se ibyo wakoze wabikoze utabigambiriye? Ni uguhubuka. Ni uguhubuka buriya nabaga ndimo nayihabwa, sinzi imitekerereze nabaga mfite. Numvise uri kumwe n'umwana wanjye ngira ubwoba. Mama Gakwaya, mama Gakwaya. Numvise urusaku n'umwana wanjye ngira ngo ugiye kumuhatira umwana. Oya, ma. Erega ntabwo nyiri wabuye. Noneho wemeye ko ari umwana. Ndaganirizwa bihagije. Kuva ubu ngubu, kuva iyi saha n'uyu munota. Yego, ni njyewe rwose. Cyane ngenda kubyara rwose, kandi inka yanjye igira amata koko. Umva, nifitiye akabazo, wa mwana wanjye ufite ubumuga ngiye kumuvuza. Yarakomerejwe se? Hakomerejwe cyane. Umva, inka yanjye se ese ugize ngo na miliyoni nayemera? Kuki? Koko inka yanjye ni nziza cyane. Uzi amata ikaba. Rwanda rwa Bishingwe naguramo indaya. Hanyuma sindawigereranyije n'inka yanjye, ese mbonye n'igicuruzwa, ariko abashobozi mwabayemo. Ibyo tubireke. Koko ninde, ariko uzi ko ushishwa nabi. Ariko Rwose. indaya zirikara ziri cyane. Njye indaya yanjye wari bwabone n'igicuruzwa hariya. Imisatsi itobona y'iyi. Atasi jya umenya aho ugarukiriza. Indaya. Yewe, ndi umugore w'umugabo kandi wiyubashye, soni jya ugira umuco, ariko mwabaye mutabasheretse, ni uwo muco mugira. Se nuri indaya y'amake? Ndi indaya make, ariko wabonye nigurisha he? Natwe urabona ngenganye ubushobozi nawe, ariko abasheretsi babahaye ijambo koko namwe murarifata. Banza nikose. Aya, rwose. Mba rero ntabwo ngiye kwicuruzanya ntari kumwe n'umugabo, sibyo? Reka mbanze njye kubyumvikana n'umugabo. Ko muraba mwabyumvikanyeho? Nyine ngiye kugenda tubyumvikaneho, noneho nabyemera kuko mpa nimero yawe. 079 995 500. Sawa nani. Urimo ndabona umeze neza n'umugore wawe, banze mudaheruka kurwana. Daheruka kurwana? Twigeze turwanana? Reka reka, ndabona njye n'umugabo wanjye tumeze neza. Mwariyunze none? Nimba abantu babanye neza kuva bagishakana, kandi njye na bobebe. Nimba amakimbirane yanyu yararekeye, Imana ishimwe. Oya, ariko nimwe mwancukiraga umugabo. Yego rata. Ugize ngo ze umugabo wanjye wa mwana ntiyemeye ko tunamuvuza. Imana ishimwe. Ese ubwo urumva namushuka gute kandi ari inshuti yanjye? None se ko nyuma haje undi muntu nkabona aramuhinduye, nyuma y'aho murumuna we aziye nawe nkabona umugabo wanjye atangiye gusubira ku murongo, ubwo njyewe naketse ko ari mwe mwamwicaga.